Bikiri biragoye. Urabona ko igihe cyose ni uguhora. Ubu unkoreye imbabura. Yambaye umuhanzi nyine. Gusa ubu arasubiye twimukiye. No, ni nziza. Inzu niyo waguze nziza. Igihe cyose nkora. Hajya Aha barakinga. ntabwo ari muri ya nzu yo gukigisha ibindi. Ubundi wabaye turi no kuwoza. Ku mwawa ntimugore mushondana. Uragira Ako reba nawe, reba wanguka yawuzanyeho. Ubona ko rero none se nkubwire, ubu ibi aramutse ari ibi ngibi, ntabwo akongera gusonza nonaha. Nibyo ntabwo byagera. Ibyo cy'amazi. Ibi byaguhaza. Umva, umva, ahubwo muranyibukije na ya ndosho, oya, na ya ndosho yanjye nayibagiwe. Indosho? Indosho, ya ndosho yanjye nayibagiwe sha. Ubwo urasubirayo nyine. Ntabwo nayisiga mba n'uguhanga bihe, ahubwo dore hano ngaha ntabwo ari rwa rugi mukingisha imihini. Dore bagira bati, urumva, urasunika aha ngaha ukamanura, wabibonye, ugafunga hano ngaha gutya, wabibonye nawe, hano ugafunga hano, hanyuma ugiye gukingura rero, kuko bazajya baza bakomange. Mbere yo gukingura urabanza ukagira gute? Dore ko ari umuntu. Ariko ibibazo Wabibonye? birakwiye ari aho twiberaga umuryango yagomberaga. Kigali ntabwo wapfa gukingura uko wabyumvishe. Uko amazi yose ngo kingura, nasanga ni ikiraro cy'inka, ugomba kubanza ukagira gute? Ugafunga, ugahengereza. Ukabanza ukareba, nabwo wakingura kandi ufungura gake gutya, hanyuma bagufungura ntabwo urukingura rwose. Urashaka nde? Ntawe uhari. Ubwo iyo utize kandi uhita ufunga, ntabwo kongera ngaho terambere tugere mu nzu. Hariya rutakinze. Aho ngaho ariko bifashe mu nzu noneho. Ayo biranani. Sawa, byashobotse aha. Gusa koko ngiye Gutwaza kugira ngo imbabura se? mware imbabura. Ntakeka gutwaza, fata ayo mazi tugende. Ariko gusa amazi se yaremeye kurusha imbabura. Mbasigaye mbanze iranze mbanze nyitahe. Uragenda wirukanka, amanyugu urimutse uragiye uriko. Uzana urufunguzo, uzana. Uruhe? Ni inzu yawe cyane iyanjye? None se papa zaranyingura ariko. Ah, fata imbabura ngaho. Aho uburyo mujya munyuguza mwirukanka mwiruka, ntabwo ari zazi, ntabwo ntujye ngo niya nzu umwe twajya dushyira amaguru hanze, turara hanze, amaguru yarambitse hasi, imbwa zikaza zanakura. Reba hano, ntabwo ari cyo imisumari y'urwo reba hano, wabibonye? Wabibonye hano ibyo byose by'aho ngaho? Urebe hano we. Aho ubundi papa, ubundi wabaye ute? Ako mwana, ni njye wakubyaye cyane wambyaye. Urumva utari kuntuka? Kanaguzwe byose gusa, ujya unyuguza amannyo cyane. Ejo mu nzu aho ngaho we, soka mu nzu wanjye asoni mwa mwahereye wababonye. Abantu bamaze kuba n'ikigunda cyinshi rero. We Simbi, Simbi! Yes. Ah, Simba, ngwino, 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 uri hafi wowe cyangwa ngo tujye mushiki wawe ndakuzi. Urabona rero, ntabwo kujya mwirirwa mufata imikubuzo mu rugo mukuburayo, hano ni ukujya mukoropa. Reba hano, iyi nzu irimo amarangi, murayireba? Papa, ubundi iki kizu ko mbara bataragikora? Batane mwe mukora iki? Ese twe turi abakozi bawe? Ariko ntimukabonere muzarera amaboko, mwiriwe mupfumasa amaboko mwifashe mutya. Amaherezo yanyu azaba yayo. Mwongere mbasubire mwebwe, umwana bamurinda inzara, ntabwo muri murimo. Wowe uzajya ubyuka mu gitondo ukoropa ino nzu, nawe Simba ntabwo mubisigane, ukoropa no mu ibaraza, hanyuma nurangiza ujye no gukukira inka hirya hariya, ubone kujya mu byawe. Byumvikanye? Wazakoropa mu nzu, uyu nguyu abone kujya hehe? Kwiga. Ariko iki kizu cyose. Umukobwa arangwa n'isuku wa mukobwa we. Si isuku nanjye nayanze, ni kureba ukuntu bungana. None uzagera None se bazajya koropa ako Uretse- ngaka? Ariko nakubajije ngo narakubyaye cyangwa warambyaye? Warambyaye. Ni nakubyaye rero, ugomba kubahiriza amategeko y'iki? Agomba gukoropa, usinzi ni nini cyane. Nawe ugiye ikoropa njya gukukirimo. Okay, nta kibazo, mubigabane mwe mubyumvikanaho. Ikiro nuko ntazagira neza. Uzajya ikoropa yose no hanze no hose, uri gukiringa byonyine. Urumva ariko Manuel. Ndatege. Manuel niyo kuko ako ntacyo ari kubandaza. Mwese kandi we ni ibiki? Oya, Manuel ni umuturanyi, ahubwo twari musore twanamubwira, ariko igihe rimwe yenda nzamubona mubwire. Muri se papa, Okay. ko tuzanye biriya, nta bindi tuzana? Ibindi. Ubu ubishakira abakozi. Nta kibazo, ikiriho nuko turi mu nzu ifite amasuku. We gukoropa mu nzu noneho. Ndabyanga. Nawe. Uyu nguyu twumvikanye ko azajya akoropa Okay. inzu mwonga. Simba, ubwo urakoropa mu nzu. Oya, ni isuku. Koropa, koropa. Noneho kujya byorohe neza, uyu munsi mwese mufatanyirize hamwe. Ndabyanze. Uri kubona igatike. Kandi mukoreka nkubwire. Turafatikanya. Ugiye kuzigira nyamariza. Ntibasubire n'urusatsi. Oya, va mu misatsi, imisatsi yihorere. Imisatsi. Ugiye kuzigira nyiramariza. Ibikunaniye gukora aha ngaha, niwe wowe ntabwo uzabishobora. Si nk'ibyo byose se. Mubwize ukuri. Uzajya ubona buru Ukarangwa n'amasuku. Uzajya ubona buru rwera, uteraguze unyeganyiriza ijosi, uteraguze ubasanga. Mba nkubwire. Ijosi ryazajya rinyeganyitse nk'irya nyiramusambi. Umukobwa ni uw'amasuku. Yo kujya wigira gutyo. Umukobwa ni uw'isuku. Ariko wowe nugira unyigira gutyo. Kandi umukobwa reka nkubwire. Aho ni papa wandetse. Iki kizu wowe Cishwa ha! Cishwa, jya gukora amasuku hariya. Jya gufatanya hariya. Ushi! Jya gufatanya amasuku hariya. Bajya mwahereye mu cyo gusobanya inama. Ntazamu. Genda hoshi! Jya mwahereye nsobanya inama. Nta soni. Reka njye kwa mama ahubwo ndebe ko namubona. Urabona umanutse aha rira munsi yandi yaho nabaga. Yego, nuhagera umvugishe. Cyarega uri umunywanyi. Sawa, ngaho rero gerageza uzirebe ikibanza gisa na yego. Ashaka yo kubita imbere, ashaka ukuntu k'umugore wanjye yimutse, ni mbeba naze kutazikuye he. Nta warubara, reka mbe ngiye ubwo ndagutegereje. Sawa sawa rero, karibu. Baritonze. Nyine twumvikane. Batonze nyine twumvikane. Weho reka nkwereke icyo uzakora. Bana barabashobora, niko? Ntabwo muvugana. Ese Cyumba tukaricara. Nanjye muhaye mushwara. Namwe mukora pe, mujya mukora pe. None umuryango. Rero ivumbi riri aho ngaho. Muri mumeze gutya. Barabasinzira. Mbere se umuntu ntabwo abanza no kureba icyumba ahera ko. Sanze muri gushwana, sanze muri kugira. Twiga dushwana. Sinzi icyo hasi sinkora. Si uri gushinga. Umwiryane ntabwo ukiri mu aha ngaha. Sibyo? Mujyanye mu mujye mwubahana. Cyangwa mushobora kujya muri N'ubundi iki cyumba ntabwo nyuma azajya akijyaho. nta ikibazo si ukukiryama mu cyaro kugira ngo kibaho ku buzima. Sibyo? Ndagikora. Sawa. Ngaho mukora akazi mu byibuze. Ntaze naguha kubuye. Simba! Yes. Bwana Simba muzambereke. Ntacyo nari naberetse. Aha. Simba ari hehe? Simba ibyo nakubwiraga by'amasuku rero. Muhagarara mwese mbereke. Hagarara hano. Muhagarara hano. Ariko se hano mukwereka nkubwire. Igihe cyo kunyigarika gutyo, we, conga sana. Reba hano. Mumenye kujya mushyira kuri bya zawe size ibiti bibiri gutya, zimwe ugira gutya, reka yigira gutya. Iyo imvura yaguye ugasanga birigira gutya. Ha, wayibonye? Iyi noneho rero, ya suku nababwiraga. Iyi bayita siège. Ntabwo ari icyicaro, iyo uvuze siège benshi bumva muri ibyicaro by'abantu bakuru. Ntabwo Sibyo? ni sororo. Na, iki ni ikitegerezo. Ujye mirwaza mwe. Mani sororo. Ora uzasanga yayiririyemo. Abaga mukungu, impande zigabana. Isabune n'abatindi bateranye. Iyi ntabwo ari sororo, ni indobo. Iyi ngiyi ni toilette. Sibyo? Wayibonye? Dore ukuntu imeze. Murabireba? Niyo mpamvu gukorera isuku. Ukeneye kujya kwihera mu kandi ndabizi maze mwicare muhanga. Aho bagera kwa banjye. Reba hano. Ni ukuza ugapfunduraho hano. Wowe ntabwo ikoze isuku. Iyo idakoze isuku igutera indwara. Ukaza like this, ukicaraho. Wabibonye? Ubundi ukarekura. Iyo umaze kurekura noneho ibyo ugomba kurekura rero. Ariko mbere yo kugira byose ubikore. Ino buto hano nuko yapfuye. Urumva? Hano hariho buto. Hano hazaba hari indobo y'amazi. Urabanza Ukamenamo gutya, ugafurashinga amazi akagira ate, umwanda umwe ukabanza ukagira gute, ukagenda. Iyo umaze kugenda nibwo ubona gukora ibyo ugomba gukora, nabwo wabisoza ugahita usukamo amazi ya mwanda ukagenda. Wajya gukora isuku rero, aka karoso nicyo kamaze, wakabonye? Asomne papa, ibyo nibyo duhamagariye. None nabyo ni isuku niyo soko y'ubuzima. Y'ubuzima. Akira sha muhungu wanjye, ntuzabe imbwa sha, uzabe umugabo. Wumvise? Ntuzabe imbwa. Nzaba umugabo. Ntuzabe nk'abandi bango ngo azanira kw'imbwa mu muryango, umugabo ni ukwita umugore. Oya, sawa. Aka karoso niko gakora hehe isuku hano, wabibonye? Ugakoramo isuku neza kugira ngo itabatera umwanda, indwara itabatera. None umwana wawe wawujugunyemo, ukongera ugasubiza hariya. Reba hano nuri kubwira umukobwa yitwa Mutakasuku. Hano bashyiraho papier hygiénique, hano yashizeho murabireba. Uragafata aka ngaka ukagera gutya kakinjiramo, wabibonye? Byongeye noneho hari ikibazo ufite ahangaha kindi? Nta kibazo. Twagiye kubitwigisha nk'aho tubibonye bwa mbere. None iyi toilette kuva wabaho wigeze uyibona hehe? Ayibona si ubu. Hehe? Kucya icyo ubwo twicaye kigira gutya igiti kimwe. Sawa, ngaho mujye mu masuku tugende. Byarabanye ko mama bamwiye. No, ahubwo niko reba. Sawa, ntacyo, ariko mugiye gukubura hanze hirya hariya. Aha ngwino, nta kintu ntarakwereka. Kubundi ibintu byose biri muri kino cyumba. Ngwino, ngwino, ntabwo ubizi. Iyi bayita lavabo. Hanyuma siko barayakoze. Ama nyine tugenda tuzagomba kuyikoresha kugira ngo iyo uvuye hariya, mu rwego rwo kwirinda za ndwara ziterwa n'umwanda, inkoni yajya akayishyira aha ngaha, uhita ugira ute, iyi rube tuzayikora, uhita ufungura hano ukagira ute, ugakaraba. Twabyumvikanye? Komeza ushinyike amenyo, umva kenda ari gusonangaye. Hanyuma hano ushyira akayisime hano, iyi ni dushe, sibyo? Uzanye hariya, uzana akarabira hano, hano ushyira akayisime, hano hakajyaho isabune, then wamara gukaraba ukihanagura ugasohoka. Byumvikanye? Akajya mugenda mufata amazi mushyira mu ibase, mwishamagura, mwishamagura. Oya. Arasigo nawe banaturuka. Amazi dore rubine ngiye hiri hano, wayumvise? Anko subyo. Hano ngo gushyira robine aha ngaha, amazi akajya ufungura amanuka mu kirere. Eba ni kufanya starehe. Starehe, starehe ni uburyohe. Tubaye abakire. Ariko muko nsaba umusore uzakujyana. Tubaye abakire. Vuga uti aba boss. Aba boss. Aba. Nzajya nza noga amazi angwa hejuru. Avuye hejuru, nta mpamvu kujya kwicara cyangwa kujya kwicara ku giti cyawe usigira ngo Sinumva se. Ntabwo bizongera kujyayo. So ngo twagiye muri gukora amasuku. Ako gabanze nicaramo nteko nzajya. Ntacyo, ariko wibuke ibyo nakubwiye. Umugenzi ese? Karibu, karibu, karibu. Ayo mukiye mubaza. Rega gukira. Niko. Ubundi gukira ni nk'urupfu bundi.